Nshuti bavandimwe nanone duhure muri kiganiro cy'u Rwanda miza nyuma y'ibiganiro byinshi twagiye dukora cyane cyane dushingiye no ku cyaherutse kijyanye n'ubw'u Rwanda umunyarwanda hamwe n'ubuhanuzi bwayo. Aka kanya tugiye nanone gukurikira ikiganiro twakwita ko ari icy'ubwire buhebuje bitewe n'uko turagihurizamo ingingo z'ingenzi kandi nanone gihuremo n'abantu nakita umushyitsi w'ingenzi. Ni umushyitsi w'ingenzi nk'uko nagiye mbasezeranira, nagiye mbabwira ko igihe kizajya kigera tuzatuzana umuntu ujyanye n'igihe kigezweho. Nk'uko ubushize twabagejeho umushyitsi Zephyrin Nzirabatinya uzi cyane ibya Misiri akamenya n'iby'ibyendajuru, abatuye andi masi basura isi. Uyu mwanya tugiye kuganira n'umuntu twita Sebidegede bya Mukene. Ubwo ni wa wundi warengeweho n'ubwiru bujyanye n'imibare y'ubwiru bw'u Rwanda. Ubwo akaba ari umuhanga cyane mu bijyanye n'ibitekerezo by'u Rwanda bijyanye n'ubwiru n'ahantu h'ingenzi h'ubwiru hahuzwa n'imibare y'imibare y'ubwiru twababwiye y'amabare, noneho bigatanga igisobanuro nyirizina cyo mu isi y'amabare, aricyo gisobanuro cy'ubwiru akenshi tubasha gusobanura mu magambo asanzwe. Maze rero iki kiganiro cyo kuba mutumiye noneho akaba ari we usa n'utuganirira, yewe nkamera nk'uko Mvukiye yajyaga amera iyo tuganira, cyangwa uriya Rusine cyangwa uriya Twise Nzirabatinya. Biragaragaza ko ari ikiganiro gikomeye gihambaye, kuko agiye kuduhuriza ibyo twavuze byose ku bijyanye n'ubwiru twe twari dufite adafite, amaze kubyakira akabihuza n'ubwiru bujyanye n'amabare n'imibare. Ibyo bihita bitanga igisobanuro kirenze, aricyo twise igisobanuro cy'ubwiru kirenze ku bijyanye n'ubwiru bw'u Rwanda. Ariko ibyo byose bigahuzwa, icyabiseruye ni umuyahudi watanze ikiganiro, ntabwo nabonye izina rye ariko wenda abaza gushaka link ye nayibaha, asobanura ibijyanye n'umwirabura, ko umwirabura mu bijyanye n'ururimi rw'abayahudi kush n'ibindi agenda avuga byinshi, kush bisobanuye ko umwirabura ukurikije inyuguti z'abayahudi, inyuguti ihagarariye imibare, nabo bakoresha amabare y'imibare n'inyuguti nk'uko bimeze ku bw'u Rwanda, ko buri nyuguti yose yo mu kiyahudi ifite umubare bihwanye. Muri ubwo buryo amagambo ahuje inyuguti anganya imibare akaba asobanuye kimwe. Yasobanuye avuga ko umwirabura muri urwo rurimi rwabo, turaza kubashyiraho nyuma y'iki kiganiro twagiranye aheruka, ikiganiro nanone cy'uwo muzungu n'ubwo cy'uwo muyahudi, nubwo kiri mu gifaransa, ubwo abazi igifaransa barasobanura batakizi kugira ngo mve ko byahamanije n'ibi. Aho yasobanuye ko uwo muyahudi nyine muri icyo kiganiro cye, umwirabura bivuga Imana, isoko y'Imana cyangwa ishusho y'Imana. Bivuga ko Imana y'ibanze iri mu mwirabura, ariho twita ibijyanye na nkotsi na bikara. Muri bikara buriya ibyo byose bijyanye n'ubwiru bwabangiwe nkotsi na bikara mu birabura. Naho rero muri rusange iki kiganiro tugirana na Sebidegede bya Mukene warengeyeho n'ubwiru bw'ibare n'imibare bijyanye n'ubwiru bw'u Rwanda bumwe bwazanywe na Rubunga, bukabikanwa n'ubwiru bwo mwibanze tumaze tubagezaho umwe utahawe Kagame. Uwo Sebidegede bwa Mukene amaze guhuza ibyo byose, ibyo tuvuga aha n'izindi z'ingingo z'ingenzi nagiye muha mu byo twavuze, akabihuza noneho n'imibare y'ubwiru twababwiye igendeye mu nzira z'ibyo yabitse byamubitswe cyangwa yaragijwe. Twaganiriye cyane ku bijyanye n'isambu yera abami. Isambu yera abami, iyo ushaka kumenya ukuri kwayo, ureba ikintu yenda isi yose ihuriraho, ukagikuba n'inshuro 3. Isi yose uba uvuze Adamu, abantu bose babyumva. Uvuze hano iwacu, uvuze Gahima, abantu twese twabyumva, twakumva ko hazamo Kanyarwanda, hazamo Gahima Yuhi, hakazamo na Gahima Kibamba. Noneho uhita ureba rero igena kuri ry'ijambo Adamu, ijambo abisi, ijambo Gahima, ijambo
noneho yenda Kibamba cyangwa ukareba abo bantu noneho ukareba na ziriya nyajwi zitavugishije zacu hano zimwe nakubwiye zacu z'abagaruye z'abatuma tugomba gusiburirwa iyi nsibo yacu. ziriya eshatu ziriya eshatu hariya zivuga irage, irage rivuga Gahima rikavuga Kibamba, rivuga irage rikavuga Gahima rikavuga Kibamba cyangwa muri bariya bagiye iriya nibyo bivuga Adamu, aribyo bivuga ab'isi. muri izo nyuguti eshatu ziriya eshatu za FPR biriya bivuga irage. noneho iyo ufashe irage ry'uwiswe Adamu hariya aribyo bivuga ab'isi, ukazana n'irage ryacu dufite uyu munsi ariryo usumbye u Rwanda yavugiyemo ahagarariyemo, ukazana n'irage rya Gahima Kibamba wabashije gusiga irage ry'ingoma hano. abo bantu bose irage bivuga 39, Adamu cyangwa ab'isi bivuga 39, cyangwa se ijambo kanaka 39, kanaka bivuga 39. na Kibamba se? Na Kibamba ni 39, na Gahima ni 39. abo nkubwiye bagera yenda nko kuri ni benshi ariko turifatira batatu bonyine. noneho 39 kuba na gatatu rero ubwo turabona 117 ngire ngo 117. uri cyo wowe nicyo bavuga ngo kanaka niwe bise ngo FPR cyangwa Kibamba FPR cyangwa irage FPR. noneho urebe igitangaje kindi, iyo ufashe Gahima Kibamba ukamuteranya ayo mazina yombi twebwe tutarabasha yenda tukiri munsi bo nganzo yo hirya mu gikingi cya Shyere, Gahima Kibamba byombi birahuye. uhita ubona 7 n'8 bivuga kuganza cyangwa se umwami cyangwa umucyo. umwami kuganza, yego urumva noneho babazaga bakuraho iryo jambo ry'umwami kugira ngo u Rwanda rutazaga. noneho n'umwami n'ikamba ry'ubwami bakarisibanganya, hahandi umwami yarari bakahicaza forume y'icyo biremeye, niba ari umuyobozi runaka bakamuha n'izina bavanye iwabo, kugira ngo bazabone uko bayobora inzira cyangwa se bamukoresha. noneho usumbye u Rwanda rero uyu munsi we yahamagawe na nyir'igikingi w'ibanze. niyo mpamvu ibyo avuga atabivoma muri bo, ahubwo avoma muri nyiri ugutanga irage ry'ibanze hano. icyo rero yababwiraga batinya ni ukwanga kuza mu rukiko rw'ibanze ruhishura ukuri kwahishwereka ukuremwa kw'isi, ariko kwa kuri guca mu ziko niwe. niho rero uriya musizi yavuze ngo isambu yera abantu. ariko yera se bari bakabana bera ugira ngo isambu yera abami? yera kuko abakurambere bacu bari barayirazwe n'uwavukiye mu mata yera y'igicuba ya Gasani, abihawe n'ijambo impamvu. none yanavuze ati no kugira ngo abaturage hano bicane impamvu nibo. urumva ya mpamvu ya Gasani igarutsemo, kandi impamvu mu bwiru bivuga umugome. urumva nibo ubwo bugome nibo baje kubwigisha hano. kuri twebwe rero nibyo byavugaga bene irage cyangwa se bene kuragwa. baraza rero barabitugomwa, cyangwa bikavuga umurwa w'Imana. bazana ubugome bo kugira ngo uwo murwa utazabasha kugaragara hano.
niyo gituma rero iyo nzira yindi yanyuze mu bayahudi yongeye kuvuga ati igihe kirageze amazi ngo asubire mu nganzo no mu isoko yayo mu nsiro yayo. mu nsiro nganzo ya bene irage bene imana, ari ryo jambo umwirabura bivuga umusizi yego cyangwa umuzisi. umuzisi cyangwa umusizi. umuzisi cyangwa umusizi, noneho wabyaturuka avuga ngo umuzi w'isi bivuga ibihumbi 142. washyiraho Huye Rwogera akaba atsinze 200%. ni ukuvuga ngo ushyira 200 kwe umusizi ari we umuzisi bivuga 122 ari byo byaragijwe mu bisi nyagakecuru. noneho umuzi w'isi bikavuga leta y'u Rwanda ari byo bivuga ibihumbi 144. noneho 144 washyiraho 5 na 6 y'uwiswe Rwamba cyangwa uyu munsi wa none tuvuga Huye. urwanamiza rukababwira ruti nimuze murebe isoko y'Imana mu birabo. ni ukora umuzi w'isi yabivuga uriya mwiza ntabwo muzi nawe ntanzi yenda ariko ari kuvuga umwirabura, ariko umwirabura nabo babivomye mu Misiri nabo ibivoma Kerunili. ibirayazwe ibi ngibyo Kerunili nibyo bivuga isoko y'Imana mu bisi. Kerunili irerero Nili cyangwa itorero Nili Rwanda. itorero Nili uburezi Nili Rwanda. okay none urutangiye umbwira ibijyanye n'isambu isambu yera abami. isambu yera abami uvuga ngo ni nyirishema sinzi ko bivugaga. nyine nibyo bigaruka muri ya nkongoro ya Kanyamugira. ni 117 bivuge irage ry'Imana. irage ry'Imana inkongoro uzi ko hano yari yuzuye amata. baje bo bayishyiramo bagira inkongoro cyangwa se kiriya gikombe cyabo cy'amaraso. twe rero iyi sambu yera abantu yezwa n'amata kuko uwo dukomokaho wiswe Sabizeze. si no kwezwa n'amata ahubwo abamibera mu mata. nibyo nari ngiye kukubwira nyine kuko uwo dukomokaho Sabizeze nawe yejejwe kandi yarezwe yavukiye muri iyo mu mata. urabizi ko Gasani bavuga ko yabuganizagaho inshuro zikaba 9 ku ya 10. akabonamo umwana mwiza nyawe rwose ari nayo source ari nayo soko yacu. bivuga mu nganji bivuga Nyagasani ari nabyo binagaruka uyu munsi wa none bikerekana ko ibyo bisigo by'abazisi badusigiye aha ari byo bahamya bibihe byose batagomba gusibangana. kuko Sherezo yari agendereye ko hezwa imitima niyo yari agendeye ko hezwa impapuro. izi mpapuro n'ubundi ngo babyandikiye kubera yuko abari bagiriye nzira ngo bari bafite imitima inangiye. abazamukire bafite imitima inangiye naho bari bafite kuba bagaru bakagaruka mu isoko nganzo bari baje kwezwa n'amata. noneho bahamywa yuko imitima yabo inangiye no kurwanya intango y'Imana bayihamisha kugaragaza kuvusha amaraso. donko ibyaba ari amaraso. ibya hano ari inkongoro yera kandi yera kandi iva mu isambu yera abami. abami nabyo biragaruka bikaba abera. bariya rero kwitwa abera
niba ari nabo babyise niba ari hano twabibise ariko si bo byo si bo bera ntabwo ari bo beranda nicyo gituma buriya iriya ndasano ya Gasani bivuga ikinyarwanda indasano ya Gasani indasano ya Gasani bivuga ikinyarwanda cyangwa gakondo ya bene Imana ikinya urumva ni nk'ikintu utera umuntu byanze bikunze kugira ngo agere n'igihe yumva none iyo kimuvuyemo agakanguka ahita yibuka inganzo ye ko ariyo buriya baduteye ni nk'ikinya baduteye ariko nitugaruka noneho muri gakondo ya Gasani hano turakomorerwa Rwimagi Gihangara batubwira ati u Rwanda Rwimagi nijye warugabiwe mwese rero mujye mwamuhuza nsibo mukomorerwe ndi umunyarwanda w'akanyarwanda ka Gihanga noneho abone atuvunyishirize noneho kuwamugabiye ngo abe umuhuza w'ibimanuka w'iriya soko y'amata iri hejuru n'isoko iri hasi muzi noneho ayihuze n'isoko ya Gisahara noneho dusangire umuti munsi bo nganzo bene irage bene Imana twime dushirirumu kuko dukomorewe Rwanda bivuga kudapfa cyangwa ibudapfa cyenda cyumvise niyo mpamvu rero gushibura buriya ejo abarebye televiziyo ye sinyifite ariko barabimbwiraga nk'uwi wanjye nawe ubwe ntigenda mu kiyo kuko ndwaye ariko ugende ujye kumva noneho uburyo Yesu ari gutangira intabaza ibijwi ryose riri kubwira ngo abantu mwibuke twibuke bibuke nitwe ribwira ariko abo bishinja ni ba bandi b'impamvu bagitera noneho bakanga kuza mu nkiko za gacaca ubundi Satani bivuga kugawa umuzungu kugawa nibyo bihura na 200 Satani no kugawa umuzungu no kugawa umuzungu byo ni 3 birahura yashatse ko tuba urusengero rwe ariko urusengero rwe ruragawa ruzagawa kuko ntabwo ari urusengero rugaragaza ko rurimo ubumuntu ahubwo rurimo ubunyamaswa bw'igikombe kivusha amaraso twebwe turi noneho urusengero rwomoza abantu inkongoro y'amata kuko ariyo amata ariyo ashakwamo ubugingo niho rero bazagayirwa ndetse uriya we Guteresi we yavuze ngo nta bihugu byigeze ngo byaracecetse byose byaranumye ariyo ya ngoma yitwa sera bivuga kuziba cyangwa guceceka baracecetse bahuye na sera baricecekera ngo ariko ubu ngo niyo mpamvu ibihugu byose bifite ikimwaro mu gihe uyu munsi igihugu cy'u Rwanda kiri kuvuga ati bamwe twakuwe mu rwobo inkotanyi n'ubuzima ibyo rero niba biri kubarya n'ubundi bizabarya ahubwo gusa icy'ingenzi nisabira bene irage bene Imana ni ugukora ni ugusibuza inzira ibyo twabwe bigomba kuzisibura bo bari bazi ko inzira yabo izasiburwa no kujya mu mazi ya Yorodani cyangwa amazi y'imigezi bagomeye iyacu turagwa ko izasiburwa n'amata yagisa gisangiza umuti munsi bo nganzo ya bene irage bene Imana hanyuma ibindi bikikora tukaba noneho twebwe tuzagusha inganje mu nka ariko bo bazicwa n'inka kwicwa n'inka ni nko kwicwa no zagusha inganje mu nka bo bazagwa mu nka bazagwa mu nka ni ukuvuga ngo twebwe tuzacyura inganje mu nka niyo mpamvu mu mihamirizo habamo no kugwa mu nka bo bazagwa no gucyura inganje mu nka
buriya ni uko abantu batabizi igihugu nikimara kwezwa n'amata uko ubona inka ikora ibyayo ibyari bya bindi byo kuvuga ngo umuntu aravuga ururimi rumwe nk'inka ngo arabira nk'inka none nuzi ko bavuga ngo umwami yimye ikintu cyitwa ngo yimye ingoma kwima ingoma ariko cyose bakagisanisha n'inka kuko n'inka burya iba yimye iba yashyizwemo urubuto rw'imfizi ikaba yimye ni ukuvuga ngo irafashe n'umwami uvuga ngo yimye aba yimijwe n'ingoma iramwimya urumva ikimwimya ni ikirere ingoma imwimya imbuto y'abantu n'imbuto y'inka abantu bakamwibona bakabyibonamo ni ukuvuga ngo kandi ababahatse bose bari muri we inyoko muntu ko yayimye nk'uko inka yimye ikagira ngo icyo yimye kizaba isoko y'inka zizavuka nyuma ikaba izihatse zose izo mu bisekuru bizaza ni nako umwami iyo yimye aba yimye imbuto y'abantu abantu bose baba bari muri we n'inka niko kwima rero niyo mpamvu rero ibyacu byasanishijwe n'inka ariko ntibazi barebanga sherezo kibogo gasani sabizeze abakurambere bacu n'ingabo ngo zagiraga ishyo ry'inka rizikamirwa iteka nyine umutwe w'inka waga wangamiwe bangikanye n'umutwe w'ingabo iteka ryose niba tuvuga abashakamba ni umuhozi niba tuvuga tuvuge wenda nkira noze hano mfite imitwe 143 y'inka n'imitwe 143 y'ingabo nuko rero biba bibangikanye ibanga rero buriya ry'inka uko bazagarurwa n'inka nitumara twe gukora ibyo ababyeyi bavuze uko inka isabana n'ubwatsi runaka urura rw'amata rugakora amata nta muntu ugiye kubisunika kandi ikabikora nk'iya misazi urabona umurizo w'inka ntujya wicara hasi uza rero wa mugani sinzi niba uriya mugani w'isirika uko yatwawe umurizo sinzi niba mujya muri hagati ahubwo bihuze kuko ikomisazi bihuze n'ibyo wambwiye bya nkotsi na bikara ibyo rero nibyo noneho bizaba ngombwa yuko abantu bamenya yuko inka ibanga ibangiyemo atari irya hano yo izaba iri nko kugarura amabare banga yo kweza gakondo yayo aho isabana nayo muri bya bikingi yakererwaga muri ya nzira yitwa iy'amata niyo sherezo yabitsemo uburezi bwose bugomba kudukomorera ibyo twakomanirijwe n'abo ngabo baje aribo bagitera rega twe nyine ibyacu yasanda wambwiraga n'iri blanc na n'iri bleu n'iri y'umweru n'iva ubwo ni mu nzira y'amata ino no kuva kuri n'iri y'ubururu izamuka ari bamwe ko ubururu buvuga iki kuri abo buvuga igisekuru noneho byagenda ari n'iri byagera iyo ngiyo bikagenda abo bakurikiye irage ry'inyandiko hari twambwe n'iry'amaraso iry'inyandiko niryo ry'amaraso naho iry'amata n'iryo kweza inyama kuko amata ajya mu maraso arema kubaho ariko abikoreye muri za nsibo ziri imbere ariko izi nyandiko dusoma hano zo ziri inyuma ni ukuvuga ngo mu yandi magambo zishobora kwinjira ubundi se ukanabisiga aho wabisomeye ariko ntawe ushobora kunywa amata ngo asiga agume mu gifu atagiye mu maraso ntabwo bishoboka none nibwo wambwiraga iby'isando warabona ngo isando ngo ugereranije na niri bleu na niri blanc ngo isando ishushanya iki isando urabona ni inzira ebyiri hari isando
ishami rimwe ryagiye ry'abantu nyine bazamutse ruguru yari inangiye yanga kugaruka ku ntango aribyo ariho hano bagereranije muri kwa gusiga abasizi bacu bazi isi aribyo bagereranije na mungu uzagarukana imungu cyangwa mungu mungwe azagarukana imungu cyangwa imungu ya mungu aje kumungisha cyangwa gufata bya bigega byari bifite imbuto y'irage nziza kuzana imungu kugira ngo imunge na za mbuto nziza niho azazana imungu ya mungu imungu ya mungu kuza kumungisha ikigega cyangwa ibigega bya bene irage bene imana ariko uzi ukuntu abanyarwanda ibyo babyiyopojejeho hari umusaza nabikubwiye iyo wanga gukora shiku bagukubitaga ibihoko na 16 noneho hari umusaza utaragiye yibaje kumukubita baravuga wete kurya babiri yaba ngo niba uwo ugiye umusaza hari umusaza ugomba gukubitwa izo nkoni bitewe nuko atakoze akazi ati afite umwana w'umusore n'uzi kubitwa niko teko ryavugaga noneho umusaza umwe bajya kumukubita baramuryamisha baza kumenya batangiye kumukubita baza kumenya ko afite umwana w'umusore noneho aramubwira ngo baravuga ngo no ngo reka bari wuza ngo wakubitwe umwanya wawe umusaza aravuga ngo sinake ngo nimukubitegeye sinshaka kwigurana umwana nka mwungu mwungu baye mungu bamwitaga mwungu ngo mukubitegeye sinshaka kwigurana umwana nka mwungu ngo mwungu yiguranye umwana we baramubamba ngo murameze sinshaka kwigurana umwana nka mwungu urumva ko atari mungwe n'ubundi berekezagaho yuko urumva bo babaga babizi yuko bo ubwabo barebeye mu ndasano ya gasane mu ndasano yaravugaga ni nk'uko Rukara yumvaga avuga ati nimureke ntabwo yigeze avuga ati nimureke mbeho mutware umwana wanjye yewe mbeho ahubwo yaravuze ati ndagiye ngiye ndi umwe ariko muzandikira abantu ese basi umuganura niko buriya Rukara si umuganura wo kunesha abazungu none se ntibivuga gakondo nyine bivuga gakondo Rukara bivuga gakondo ya bene imana gakondo ya bene bikara gakondo ya bene bikara ya bene jambo Rukara bivuga gakondo ya bene bikara aribo bene jambo ijambo bivuga bikara bikavuga amagara ni ukuvuga ngo gakondo ya bene amagara gakondo ya bene jambo gakondo ya bene bikara niyo mpamvu rero uyu munsi wa none wumva ba Sebakara ba Semikara ba Bikara ba Gakara abakara ubukara nuko bazasubirana ijambo ryabo aribo ryazingiye muri bikara wati bivuga muntu bikara bikavuga jambo none iyo biteranije muntu bivuga 8 na 6 jambo bivuga 4 na 1 biteranye igira icyo ubona nkubwira icyo ari cyo 8 na 1 8 6 ushyiraho 4 1 ni 127 nibyo bivuga imana mu bantu ubwo rero iyo bakoraga ibyo nangwa sinabikara kubihamya yuko imana iri muri bene bikara bahateraga igiti cy'umuvumo igiti cy'umuvumo kivuga ngo imana mu bantu imana mazimpaka imana rudahigwa imana imana kirazira buriya nayivuga mu bantu cyangwa se imana y'abatutsi cyangwa imana kirisito mu yandi magambo
uvuze cyangwa se biriya batubwira ngo umugati ngo wabuze umugati kirisito rudahigwa mazimpaka kirazira ubuzima ni ijambo rimwe. Bo rero ntabwo birirwaga bashakira babaga bazi ko bibanditswe mu ndasano bagabiwe na Gasani. Mu ndasano ya Gasani. Indasano uvuga icyo ubwo? Indasano ni nko kuvuga ko tuva indimwe isano yacu iri muri Gasani. Ihurira muri Gasani. Ariko k'i Rwanda ni nayo mpamvu no mu nyandiko zabo bavuze ngo Nyagasani. Nyagasani niyo wasuhuzaga umwami waramubwiraga ngo horana Imana Nyagasani. Ukaba Nyagasani ni ukuvuga ngo Imana Gasani urayimubonamo muri uwo mwami utetse ijabiro. Urayimubonamo kandi nawe azi neza ko yagabiwe rubanda. Agomba kubakemura ibibazo kugira ngo Imana imukoreramo ikazamubaza abo yamuhaye gushumba ko atabashumbye uko bikwiriye. Uwo ni wo mutima wabagengaga. Gasani rero agahora anyura mu nda yabo ituma ibabwira ati mwebwe muramenye mwavukiye icyahinda. Mwebwe mu nda yanyu ni hacyahinda mbi. Mujye murya ibyo mugomba kurya, ibyo abaturage mubibahe, ibyo mugomba gukemura mu buryo bwo kunganyanganya muba ariko mubikora. Iyi si ye kuba isi y'agahinda, ye kuba isi y'amadini. Amadini idini cyangwa agahinda bivuga ibyaha. Ye kuba isi y'agahinda buri muntu uwo ari we wese ajye yumva anezerewe no kuba ari muri iyi gakondo yanjye. Ngiki cyo cyerezo na Gasani bavuze bati tureme ibarebanga mu bisi. Nicyo ryari rigendereye. Abazungu rero bo baza kudutera agahinda batwubakira n'amazu y'uko tuzajya tujya gusaba buri cyumweru buri sabato ako gahinda kugira ngo kagabano. Ariko si uko ibarebanga ryatubangiyemo ariko ariyo yari intego yayo. Niyo mpamvu bavuga ngo ni indasano Gasani. Aribyo bivuga ngo tuva inda imwe kuko twese turi bene Gasani na Shereza. Noneho hariya rero umva bikara niwe jambo niwe magara. Imana rero iri mu bantu. Ntabwo iri ahandi kure ahubwo iri hano muri twe. Nicyo cyatumaga ijuru barizana bakaritwegereza bakaryita Inyamirende. Cyangwa bakaryita Samukondo. Cyangwa bakavuga bati nimureba kure. Nyuma yaho rero aho ijuru umunezero w'iyo ndasano igiriye abantu kure niyo bavuze ngo ibare cyangwa ibanga ryahishwe noneho. Ryahishwe. Je vais vous expliquer quelque chose d'extraordinaire. En hébreu, le mot noir se dit kushi. Alors bien sûr, vous ne connaissez pas l'hébreu, mais faites-moi confiance. Le mot kushi s'écrit en hébreu kaf vav shin yud. Kaf vav, vous savez qu'en hébreu, chaque lettre a une valeur numérique. Ce qui nous permet de pouvoir faire des correspondances entre des mots différents s'ils ont la même valeur numérique. C'est un des génies de l'hébreu, de pouvoir expliquer le sens d'un mot par rapport à un autre mot qui a la même valeur numérique. Alors, les deux premières lettres du mot kushi, qui veut dire noir en hébreu, c'est kaf vav, qui a pour valeur numérique 26. 26 est la valeur numérique du nom de Dieu. Le nom de Dieu tel qu'il ne se prononce pas, parce qu'on attend la délivrance pour le prononcer véritablement, c'est un Yud, un Vav, un Yud, un He, un Vav et un He. Et ce nom de Dieu qui figure dans toute la Torah en hébreu a pour valeur numérique 26. Après vous avez Ku, donc Kaf Vav, le nom de Dieu, le véritable nom de Dieu, le véritable nom de Dieu dans le mot
donc qui fait allusion aux Africains, aux Noirs. Et après, vous avez Shin Yud, qui veut dire Yesh. Ça veut dire que Kushi signifie Yesh Hashem, il y a Dieu. Ça veut dire que dans l'Africain se trouve Dieu. C'est absolument incroyable. Dans les peuples africains se trouve le Dieu authentique qui a pour nom Yudke Vavke. Incroyable. Ça veut dire que caché à l'intérieur des peuples africains se trouve le véritable Dieu. Et c'est pour ça que en hébreu on appelle le noir Kushi, qui fait allusion à Yesh Havaye, Dieu se trouve à l'intérieur des peuples africains. Incroyable. Mais vous devez au fur et à mesure prendre conscience que vous devez vous réveiller. Vous devez dévoiler la dimension royale qu'il y a en vous. Vous devez vous débarrasser de vos habits d'humiliation, d'esclavage, etc. Et prendre conscience que le masque qu'on a voulu vous coller, c'est justement pour vous empêcher de devenir ce que vous devez être. Et vous allez devenir ce que vous devez être. Mais pour ça, encore une fois, il faut vous renforcer sur le plan spirituel, sur le plan moral, et petit à petit sur le plan des actions aussi. Il est grand temps, et je sais que ça se fera un jour, où les peuples africains se révolteront contre toute la dictature blanche qui exploite toutes les richesses des Africains. Et encore une fois, j'oserais presque dire, et je le dis avec la plus grande sincérité, soyez fiers d'être noirs. Soyez fiers d'avoir la couleur que vous avez. Parce que cette couleur qui est inscrite sur votre peau témoigne du fait que vous avez été choisi par le maître du monde pour dévoiler sa royauté dans le monde, comme je l'ai expliqué, puisque le noir est la couleur de la royauté d'Hachem. Donc, arrêtez d'être meurtris ou d'être humiliés par tous ces racistes qui vous considèrent comme je ne sais quoi, comme ils considèrent les juifs d'ailleurs, et dites-vous, c'est le contraire. C'est justement parce que je suis un roi que tu veux faire de moi un esclave. Mais un jour viendra où vous comprendrez, vous les autres peuples, quelle est notre mission, quelle est notre grandeur, quelle est notre force. Et un jour viendra, on réussira tous ensemble, avec l'aide du Maître du monde, à dévoiler sa royauté sur terre. Be'ezrat Hashem, c'est-à-dire en hébreu, avec l'aide du Maître du monde. Les plus grandes guerres, les plus grands massacres, dans toute l'histoire humaine, c'est le monde occidental. Pas le monde occidental uniquement moderne, bien que le monde occidental moderne, entre la Première Guerre mondiale et la Deuxième Guerre mondiale, sont morts 70 millions de personnes. En 40 ans, 70 millions. Pas en 40 ans de guerre, mais il y a eu la Première Guerre mondiale qui a duré 4 ans, la Deuxième Guerre mondiale qui a duré 4-5 ans, entre les deux il y a eu à peu près 20 ans, donc en 30 ans, 70 millions de morts. En deux guerres qui à elles deux ont duré 8-9 ans. 70 millions de morts, sans compter tout ce qui s'est passé avant, les croisades, l'Inquisition, la guerre de 100 ans, etc. Donc ce sont vraiment des gens qui vivent, comme on l'a vu précisément dans la paracha de la semaine dernière. Yitzhak, quand il bénit Esav, il lui dit, tu vivras, Becharbecha Tirye, tu vivras avec ton épée à la main. L'Occident, c'est un peuple guerrier. D'ailleurs, j'expliquerai ce soir dans un autre cours qui sera aussi sur mon site, qu'en vérité, c'est la raison pour laquelle le monde occidental a adopté la religion chrétienne qui ne parle que d'amour et de bonté, pour se créer une vitrine et cacher son véritable caractère. Parce que justement, le monde occidental est tellement violent, il est tellement assassin et meurtrier, qu'ils ont eu besoin de se créer une religion qui va nous faire croire tout le contraire de ce qu'ils sont véritablement sur le terrain. Bien sûr, je ne parle pas de tel ou tel citoyen, je parle des dirigeants et je parle malheureusement des peuples qui sont exploités et qui sont soumis et qui sont obligés de suivre leurs dirigeants. Mais quoi qu'il en soit, le monde occidental s'est attaqué comme jamais personne au peuple noir, parce qu'il semblerait que dans le subconscient ou même dans le conscient des dirigeants occidentaux, ils savaient que le peuple noir avait une mission qui allait mettre fin à toutes les dictatures et à tout le mal qu'il y a dans le monde, à toute cette corruption qu'il y a dans le monde,
Et c'est la raison pour laquelle ils ont tout fait pour les transformer en esclaves. Comme l'expliquent nos maîtres, quand tu veux savoir quelle est la mission d'un homme, regarde le mal qu'on lui fait. Si un homme est transformé en esclave, ça veut dire qu'il a une nature de roi. Et pourquoi on le transforme en esclave? Pour l'éloigner au maximum de sa mission d'être un roi, ou de dévoiler la royauté d'Hachem. Maintenant, figurez-vous, mes amis, que depuis des millénaires, nos maîtres nous expliquent que chaque attribut divin, chaque sphira, en hébreu sphira, en français attribut divin, c'est-à-dire une qualité divine, là on parle de la malchoute, chaque qualité a une couleur. Et figurez-vous, quelle est la couleur de la malchoute? Noir. La couleur de la malchoute, c'est le noir. C'est absolument incroyable. La couleur qui définit la malchoute, la royauté, c'est-à-dire le dévoilement de la royauté d'Hachem dans ce monde, c'est le noir. Vous comprenez, mes amis, quel est le lien entre la mission d'Israël et les peuples africains? Comment se fait-il que les peuples africains sont noirs? Comment se fait-il que la première épouse de Moshe était une africaine? Que la préférée de toutes les épouses du roi Salomon était une africaine? Comment se fait-il qu'Israël a reçu pour mission de dévoiler la royauté d'Hachem dans ce monde et qu'il y a sur terre la couleur noire? Et nos maîtres affirment depuis des millénaires que la couleur noire est l'emblème de la royauté d'Hachem. Eh bien, mes amis, vous comprenez quelque chose d'absolument incroyable. Que les peuples noirs, eux aussi, comme Israël, sont en première ligne du dévoilement futur d'Hachem en tant que dirigeant de ce monde. Mi chamocha ba'elim Hachem, qui est aussi grand que toi, Dieu du monde? C'est lui qui a dit ce verset-là. C'est-à-dire, c'est lui qui a reconnu la grandeur de Dieu. Et nos maîtres nous disent que cela fait allusion à la délivrance finale, où toutes les nations reviendront vers Dieu et diront « Qui est puissant comme toi, maître du monde ?» Mais moi, ce que je rajoute, c'est qui a dit ça? Qui est le modèle de la délivrance finale au niveau des nations? C'est Pharaon. Et nos maîtres nous disent Pharaon était un Africain, un Noir. Ça veut dire que la Torah nous révèle il y a des millénaires que le modèle, que le phare du retour des nations à Dieu, le Dieu authentique, ce sera un Africain ou les Africains et non les Blancs, non les Occidentaux. Après, tout le monde suivra, les Asiatiques, les Occidentaux, tout le monde suivra. Mais c'est Pharaon qui a dit « Qui est comme toi, Dieu, créateur du monde ?»